Dutangiranye n'umubyeyi witwa Caroline. Yari ari mu ishyamba ari kumwe n'abana babiri, ubona ko disi yo ababaye cyane kandi akeneye ubufasha. Yaranatwite undi mwana disi. Hara umwana we yahise aza mukuru, arangije amucaho arigendera, yanga kumufasha. Disi yo ubona ko bibabaje cyane. Umwana yakomeje gusakuza cyane, akomeza kubwira mama we ati: "No, ndakwiyamye, wigira ibintu byinshi umbwira." Yo mudamu yakomeje gutaka cyane, akomeza kurira cyane. Disi ubona ko anababaye, disi ashaka ubufasha. Yari afite igikapu mu ntoki, ntabwo twari tuzi ngo icyo gikapu kirimo iki. Yo yakomeje gutaka cyane, akomeza kubabara cyane. Disi ubona ko akeneye ubufasha. Yo akana ke nako kafashe inzira karigendera. Kakimara kugenda ako kamwanya, hari umumarayika wahise aza avugira muri ka kana, arakabwira ati: "Subira inyuma vuba ujye gufasha mama wawe, ibyo bintu urimo wigira ntago ari byo." Akana kahise gasubira inyuma vuba vuba ndetse n'imbaraga nyinshi karagenda. Yo disi kamutekereza uburyo marayika kabwiye ngo nagaruke, nikagaruke gafashe mama wako. Yo kahise kaza disi n'ingoga, kaza kihuta n'ibakwe, karangije agahita gafata wa mwana wari ufite mama wako yari afite. Yo aramufasha disi. Ikigaragara cyo nuko disi marayika akoze ibitangaza. Ndagira ngo witegereze neza cya gikapu uyu mubyeyi yari afite, kirimo amafaranga menshi cyane. Ako kanya mwanya marayika yahise aza kuri wa mudamu, amuvugiramo, aramubwira ati: "N'ubundi uko byamera kose, shaka ukuntu wiyandayanda ugende urebe ukuntu wava muri iri shyamba, njye nanjye ndakomeza kugenda ngufasha." Yo umudamu yakomeje kwiyandayanda disi, akomeza ku agategeni nako disi, akomeza guhatiriza. Yo akomeza no gutaka cyane, arangije aravuga ati: "Ndi kubabara cyane." Disi ikigaragara cyo nuko umudamu yashakaga kubyara ako kana. Yo marayika yakomeje kumubwira ati: "Ihangane, uwikomeze kandi ukomere, icyo nzi cyo uraza kugerayo amahoro." Yo yakomeje kugenda disi. Marayika muri ako kamwanya yakomeje kumubwira ati: "Haguruka ugende uve muri rino shyamba utaza kuribyariramo." Yo yakomeje disi gufata cya gikapu, akomeza kwikurura, ariyandayanda disi kandi agategeni nako, arangije aragenda. Muri ako kamwanya yagiye yagarutse iwe mu rugo, hari hari umugabo yari arimo amuca inyuma n'undi mukobwa. Yarababonye ahita agwa mu kantu. Yo ahita atungurwa cyane, ibyo yari afite ahita abimena, bihita bigwa hasi. Muri ako kamwanya nabo bahise bikanga. Bakimara kwikanga, abatekerereza uburyo abafashe bari mu bintu bibi. Umugabo yamuciye inyuma, aramubwira ati: "Ibi bintu uri kunkora ni ibiki?" Umugabo yakomeje kuvuga ati: "Njyewe nta kibazo njyewe ufite kuri uyu mwana w'umukobwa kuko ni mwiza." Yahise amuha akabizo, arangije akomeza no kumwereka ko nyine nta kintu bimubwiye. Disi uyu mubyeyi Caroline yari yaragowe kandi yari yararushye. Yahise afata igikapu wa mugabo, arangije yereka umudamu w'amafaranga menshi menshi cyane, menshi menshi atagira ingano. Arangije bakomeza kuyishimamo n'umukobwa, bakomeza kuyaryohamo. Ariko ikigaragara cyo ni uko umusore yo wabonaga ko uyu mugabo ari guca inyuma y'umugabo y'umudamu we, yakomeje guslayinga n'uwo mukobwa bari bari kumwe. Ikigaragara cyo ni uko disi uyu mubyeyi wabonaga ko uyu mugabo we yari arimo kumuca inyuma, bikaba bibaye ngombwa ko amufata, akaba nawe abuze uko abigenza. Yakomeje guhagarara aho ngaho, akomeza kumva ibyo umugabo arimo yigira, akomeza gutanga amadolari ayabarira wa mwana w'umukobwa amuhereza. Yo kandi umugabo umudamu wari aho ngaho urabona ko nababaye cyane rwose. Yo yakomeje kwihangana, bakomeza guslayinga. Arangije uwo mukobwa wari umuciye inyuma umudamu w'abandi yahise asohoka aragenda, umugabo nawe asigarana amafaranga. Arangije akomeza kwitegereza umudamu we ibyo ari kumubwira, amubwira ati: "Aya mafaranga twakabaye tuyakoresha ikintu kizima cyangwa se tuyabyaza umusaruro, ariko mu by'ukuri murayishimamo n'uriya mukobwa, ibi nta kintu bimaze, nta n'ikintu binavuze." Umugabo yakomeje gutekereza, nawe akomeza gutuza, yumva icyo umudamu ari kumubwira. Aramubwira ati: "Genda kwiyamye, ntabwo nshinzwe, nta nubwo ugomba no kuncunga ku byanjye. Iyi ni imitungo yanjye, aya ni amafaranga yanjye. Ibi byose rero uri kuzana nta kintu byakumarira, nta n'icyo byanakugezaho." Yakomeje kumubwira ati: "Aya mafaranga uburyo yajemo cyangwa se uburyo nayabonyemo ntabwo ari ibintu ugomba kuza kwirirwa umbaza cyangwa se kuza ugenzura. Ibi si ibyawe, ibyo ugomba kumenya n'ibiri hano mu rugo." Yafashe cya gikapu cye arivumbura, umugabo ahita agenda. Muri ako kamwanya disi umudamu nawe akomeza kugenda. Tugaruke ku ruhande gatoya, yakomeje kugenda ahita ahura na wa mukobwa wari urimo amuca inyuma. Arangije yari yicaye aho ngaho, ahita yihisha mu kintu cy'igitambaro cyari kiri hafi aho, ahita ahura na ka kana kazanye wa mwana. Arangije akomeza apfukura ku gitambaro gatoya, akajya bareberamo yumva n'ibyo bari kuvuga. Yari arimo uyu mukobwa wacaga inyuma uriya mudamu yahise aza abwira ka kana, akabwira ati: "Fata uwo mwana n'ubundi, kandi sinshaka ko hari umuntu umenya ko nyine uwo mwana ari uwanjye. We mufate umukomeze kandi umujyane, utaza kugira ikintu kindi wirirwa umbaza. Fata inzira ugende ujyane n'ako kana, nanjye ibindi ndaza kubyikorera. Gira vuba kandi uve hano nonaha hataragira umuntu ukubona." Yo wibuke neza ko Carolina yicaye ruguru arimo arareba, nguwo hirya arimo arareba, arimo aranumva n'ibyo arimo amubwira. Yakomeje gutangara yumva amagambo umukobwa ari kubwira akana, akabwira ati: "Fata uwo mwana umujyane, n'ubundi jyewe ibyo ushaka byose nzabiguha, ariko nyine ubikore gutyo." Yakomeje kumubwira ati: "Jyana akana, wowe ntugire ikibazo, ukomeze ukajyane." Yo akana disi kari gateruye akandi, wabonaga ko ari na gatoya nako. Arangije aragenda, afata inzira aragenda. Umudamu yasigaye uwo mukobwa yarakaye cyane, ababaye, ati: "Iki cyana ubundi ni gute cyatinyuka kugira gutya, kikazana ubugoryi, cyarangiza kikaza kwirirwa kineza abana, kinzanaho abana, nanjye nifite ibibazo, nshaka kwirira ari amafaranga? Nta kindi gihe nashakaga, nashaka kwirira ari amafaranga." Wa mudamu yakuhise yongera arihisha muri cya gitambaro. Uwo mukobwa yahise akurayo irati rikomeye cyane, urubaho rwiza cyane, aravuga ati: "Aho ndibubonere Carolina ndamucamo kabiri." Carolina yahise ava muri cya gitambaro, arangije akomeza kwiyandayanda. Disi urabona ko yaranananiwe cyane, kandi ubona ko iyo disi inda imumereye nabi kandi akuriwe. Marayika yahise aza arongera, Carolina ahita yikanga akibona marayika. Marayika akomeza kumubwira ati: "Uriya mudamu nta keza agufitiye, ahubwo aho muraza guhurira byanga byakunda araza kukugirira nabi." Yakomeje gutaka cyane, akomeza gutaka cyane, ubona ko ni nyine ibisebe bimumereye nabi. Yo yakomeje gutaka Carolina. Marayika akomeza kumubwira ati: "N'ubundi uraza kumera neza, aho mura we ntugire ikibazo." Yakomeje gutaka cyane, ubona ko disi ibintu noneho bikaze cyane kandi bikomeye. Marayika akomeza kumubwira ati: "We yikomeze kandi unakomere, ikibazo cyo nta kintu uraza kuba, uraza kumera neza." Yo ibise disi byari bimugeze kure, kandi ubona ko ashaka kwibaruka disi ngo abyara akana, ariko mu by'ukuri marayika aramubwira ati: "Ihangane ukomere, ahubwo shaka ukuntu uva hano ugende ataraza." Uwo mudamu yahise amanuka yitonze, Carolina ahita asubira mu rugo, ajya kureba ahantu marayika yari amubwiye, niba amubwiye ngo ajye kureba iki. Yatangiye gukura ibintu mu nzira, afata amavaze yari arimo indabo, atangira kugenda yegezayo. Sinzi ibintu yari arimo agiye gushakamo aho ngaho. Yakomeje gudisa, urabona ko ari no kubikora agategera inako, ariko Mana yanjye, yakomeje kubikora mu buryo utamenya. Yakomeje kwegeza ya mavaze akabaraga n'inako, arangije sinzi ikintu yari ari gushaka munsi y'ameza. Yakomeje kugishaka muri ako kamwanya, ariko arananiwe cyane. Hari ikintu yahise abona, yahise abona igikapu. Ntabwo tuzi ngo iki gikapu kirimo iki. Yarakibonye, arangije aragifungura neza yitonze, asanga harimo amafaranga menshi cyane, menshi cyane. Ikigaragara cy'aya mafaranga ashobora kuba ari yayandi ya wa mugabo we marayika amaze kumurangira. Yafashe cya gikapu arakigendana, afata inzira aragitwara, yo yiyandayanda, kandi ubona agatege ni nakomana. Ariko disi we yarangije kugira gutyo yicara aho ngaho, ubona ko disi none hakuriwe ibintu bikomeje kuba nabi. Muri ako kamwanya yaratatse cyane, akomeza gutaka cyane, akomeza kwiyandayanda, ariko Mana yanjye, muri ako kamwanya yahise abyara, yahise yibaruka akana keza cyane. Dore ngo uwo aragateruye. Marayika nawe yahise amuza iruhande, aramubwira ati: "Ngiye kugukorera buri kimwe, nkwereke ahantu uzajya kwibera, uhunge uriya mugabo wawe, kuko ntabwo mwazashobokana." Yo marayika yakomeje kumubwira ati: "Komeza kwihangana, kandi urabona ko ubyaye akana keza cyane k'akaziranenge. Wowe icyo ugiye gukora, fata ayo mafaranga ugende, wigendere, ucike ujye kure aho umugabo wawe atazabasha kuba yakubona, kuko namara kukubona bizaba ibibazo." Akomeza kumugira inama, aramubwira ati: "Fata iyo myenda yawe uyisige, uyikoremo igipupe, nurangiza ugende." Reka tugaruke kuri wa mukobwa. Noneho yazanye igikoni kinini cyane, aje gukubita Carolina, aje kumugirira nabi. Carolina yamutanze kumubona. Urabona ko umukobwa asa n'uwabaye umusazi, nawe byamaze kumuyobera. Yabonye Carolina avuga ati: "Uriya ni Carolina, reka nze mwereke ibyo ngiye kumukorera." Ako kamwanya yafashe igikoni kinini cyane, arangije afata agikora kuri Carolina, asanga ni prank, bamuteze igipope cy'imyenda ya Carolina. Yagishyize hasi, arangije agira umujinya mwinshi cyane, aragikubita, aragikubita cyane. Ako kamwanya duhita tugaruka kuri marayika ndetse na Carolina. Marayika arimo amubwira ati: "N'ubundi njye nari narakwijeje ko ibintu bizagenda neza, nari narakwijeje ko uzabaho neza kandi nta kibazo uzigera ugira." Yo nguwo disi Carolina mu modoka mo inyuma, afite n'akana keza cyane, yanabyaye akana. Marayika yahise acaho arigendera. Carolina nawe asiga aho ngo ari guseka, anezerewe, anishimye disi uburyo marayika yamufashije. Yo ikigaragara cyo nuko disi Carolina agiye gufata inzira akigendera. Reka tugaruke mu rugo kwa wa mugabo. Yaragarutse atashye, umugabo agaruka mu rugo, ubona ko yanasinze cyane kubera inzoga ndetse n'uburara bwe kandi no guca inyuma umudamu we. Yo yaraje disi agera mu rugo yasinze, ahamagara Carolina, ahamagara Carolina, ahamagara nde, abura umuntu n'umwe mu rugo. Arangije ateye akajisho ahantu yari yahishe amafaranga ye, asanga ntayahari, asanga igikapu cye ntagihari, amenagura ibintu byose, ubona ko atunguwe cyane. Yampaye nka data, akomeza kurakara cyane, akomeza kubabara cyane, akomeza guhamagara, akomeza guhamagara, ariko arahamagara, arangije aravuga ati: "Ibi ni ibiki, Mana yanjye? Ibi ni ibiki? Amafaranga yanjye yaba yagiye hehe?" Yakomeje gusakuza cyane, akomeza gusakuza cyane, akomeza gusakuza, ubona ko nyine anasakuza ashaka amafaranga ye. Baba we, yarapfukamye, azana umujinya mwinshi cyane, afata ikintu cyari kiri aho ngaho agihonda hasi, akomeza gusakuza cyane, avuga ati: "Wanyereka Carolina nahita muhitana." Yo ndagira ngo utazacikwa n'agasobanuye k'ubutaha. Hanyuma njye twari turi kubana nitwa MC Nganzo, mubwira gukanda subscribe, like, share na comment. Ibindi nakagaruka. Ndabashimiye.